kubarabara nende ba youth bebe kujya gukora kuri yena twese kujya kubayeda abandi ba sports waze cyangwa nende kimipira kukwamira mu world level paka ku county level kubena the county team nengana nija kujya ku youth yabindi bene bi so that our youth can be engaged in meaningful a task.